Ninjye ubuhanuzi bwabuze uzaza nk'inkuba ya nkasha nkahita negukana ikamba. Umusazi wa mugore we. Njyewe nsara? Hey. Ubwo hasaze wowe uza wivanga mu by'urugo rw'abantu utabizi. Numva ko se ngo mu by'urugo nibura urugo rwubakwa nanabivamo. Byahere mu gitondo anyirukankana angenda yantesheje umutwe. Mumbarize muvande, niko wa mugore we warinze. Inzozi nyinshi turi bwana zari gushakisha do, nibwira ko nzagura jeri, none dore ubu ndi home ndacyafite vitamini ku cyubahiro. Inzozi nyinshi turi bwana zari gushakisha Ni umugore cyane iyi ni nibwira ko nzagura jeri, none dore ubu ndi home. Hagarara kuba. Ndacyafite niyirinda ndebe ko zabimamo, nshakisha ifeza, nshaka izo note ku cyubahiro azirasohoye muhame hamwe mbayobozi. Hasi ngo wanjye kwishati ko. Ntayo ndekuye. Gusa ibintu kibanyarwanda yesu washaka iki? Ndashaka iki? Uba wariye wahaze waryamye niba nusi uvunyurukanka. Ariko uzikura igicucu kurya nibyo byanzanye njyewe. Umuhungu nkaje. Iwacu ntabwo batekaga. Umuhungu wanjye ubonye ndi igicucu. Wowe uri igicucu, ntabwo uzi gukora inshingano z'abagabo mu rugo. Kigarupa ntakoze umuceri, ibirayi ngibyo urashaka iki? Umuceri? Hahiye koko. Urareba ugasanga iwacu nta mufuka w'umuceri bagura. Ikintu cya mbere kinyereka kuri igicucu, wowe uva mu kazi ngo umugongo urakwishe ukahita uryama. None simba naniwe. Uba unaniwe? Ntananirwa. None se uba unaniwe, inshingano z'urugo barazikoze? Uriye mbwa uragatsindwa. Hagarara wa kibwa cy'umugabo. Rero buriya nibyo njye nakubwiraga, ukanga kwemera. Buriya njyewe kera nkitwara indege, hari ukuntu noneho njyewe nagendaga nkagenda nkagenda nkagenda, noneho nkahita mpura n'iki, nkahita mpura n'igisiga, wabyumvise? Waragikatiraga. Buri igisiga buriya kiri mu tuntu nyine tw'utunyamaswa nyine twa feke duto, noneho nabonaga kimeze uku nguku nyine igite nk'indege yanjye. Muri make kiruta indege yawe. Hoya, indege yarutaga igisiga, sibyo? Hakubu ntabwo wumva. Nabyumva. Noneho ikintu njye nakoraga kimwe ni ikintu kimwe nahitaga noneho njyewe nyigunga. Uravuga bikagenda bite? Barasaba bariya barimo barirukanswa n'iki? Bahise kandi. Uretse fashe gutya. Wanjye kwikuka, wanjye kwikuka. Murekura se, murekura. Asa umunsi urirwa gutya kumuronjakaye. Ndirirwa gutya. Nta kintu mva nakoze ariko ubi akose ugomba muri oya oya nyizi y'umugore, nyizi y'umugore. Uyu nguyu baturutse. Wasaze? Njye ndi muzima, ahubwo umugore yarananiye. Umugabo wowe uri umusazi wa mugore we. Njyewe nsara? Hey. Ubwo hasaze wowe uza wivanga mu by'urugo rw'abantu utabizi. Numva ko se ngo mu by'urugo nibura urugo rwubakwa nanabivamo. Byahere mu gitondo anyirukankana angenda yantesheje umutwe. Mumbarize muvande, niko wa mugore we warinze. Njyewe ntabwo ndi bumureke kereka nabanza akabikora. Agakora ibiki se? Mubaza nyine nawe. Wa mugabo uri imbwa cyangwa uri umugabo? Ni umuntu w'umugabo. None si uyu mugabo arimo aragushinja, uno mugore ari gushinja. Wabanje se ushaka kumva ikintu ari kunze? Ni igiki se? Ngo naje ntogeje amasafuriya mwana. Wa mugore we, nicyo ngicyo uri kuziza umugabo wawe? Ibiki ko nabyumvishe? Ngo nuko ngatogeje isafuriya. Ntabwo ariyo mpamvu. Ni iyihe? Impamvu uno mugabo ni imbwa mu buriri nta kigenda. Ko nawe aho hantu uvuze nabi, ngo ni inyi? Ni imbwa. Wa mugabo we, ngo uri imbwa? Imbwa imoka se cyangwa imbwa za zindi numva babeshyira ngo ni abantu? Ubwo nihebeba nyine ubwo ngubwo. Si ibyo avuga, ibyo nakubwiye niko bimeze. Ndashinjwa kutoza isafuriya. Noza isafuriya gute ndi umuntu w'umugabo? None hanyuma se isafuriya iba mu buriri? Watuja muvandimwe ko hari ukuntu inzu yacu ari nto, isafuriya akazishyira munsi y'uburiri. Ubwo aricyo ashatse kuvuga. Ariko wa mugore we, hari ibintu mumpishe. Ubundi se wowe ndabikubwira uri mu ntoki? Njyewe ndi umuntu uje kubakiza. Urinde se wivanga mu nshinga muri gahunda z'urugo rwacu? Ubundi uruti. Ntabwo bindeba se? Uri umujyanama w'urugo, uri umujyanama w'ubuzima, uri mu ntoki aho ngaho hagati aho. Nyine ntabwo bindeba, nicyo nkubaza. Bikureba nyine. None birareba nde? Birareba njye n'umugabo wanjye. Hahiye koko. Ah, None wa mugore we, wibonyemo iki? Wibonyemo iki? Ndibona, urabona ndibona nyine. Niko wa mugabo we, ngo niwe ngo bireba, ngo n'umugore wawe. Wambabare wa mugabo, ntutindire urugero papa wowe ukabyara rwose ujye unkije umugore we yarantesheje umutwe ngo arashaka ngo iki n'iki, kandi njye nta kintu mba namukore: umuceri, ibirayi, ibitoki, inyama namuhahira, ariko yantesheje umutwe. Munkize wowe ukabyara. Bivuze ngo uyu mugore ni ishyano. Ishyano gusa amashweka. Ahubwo we nyibwirira ubundi ni ikihe kibazo gihari? Ni ukuvuga ngo arati ikibazo cyimbitse. Yego. Njye nkugure nk'abantu b'abagabo, uyu mugore aba ashaka ngo noze ibyombo. Uri kubona kubwiye yuko ari safari mba naje ntogeje, kandi ntabwo nakoze safari, ndi umuntu w'umugabo naba ntayikuzo pe. Ariko umugore hari ibindi arimo aravuga byo mu buriri, byo mu buriri nyine. Ikintu nakubwiraga, tuba mu nzu ya chambrette, amasafuriya tuyashyira munsi y'uburiri. Ubwo nyine tujya ku gitanda, amasafuriya twayashyira munsi y'uburiri. N'ibyo bintu by'uburiri ashaka kuvuga ni ayo masafuriya ari munsi y'uburiri. Sa ntabwo byumva koko? Wa mugabo, waretse kumisha kuko ukambwiza ukuri. Nta kintu nakubwiye wowe ukabyara. Mbabarira basirine, reka dutane iwawe, kuko urumva yantesheje umutwe, yambujije amahwemo. Nta kintu nakubwiye. Ubanze kumbwira nyine. Nabikubwiye byose, ntacyo nakubwiye wakintu. Ni kwa mugore we, ushaka wambwira ni ukuri. Si ubundi uragira ngo nkubwire iki wowe kikirenze ku byo nakubwiye? Nta birenze. Njye n'umugabo wanjye twari turi muri joke, turimo turatera story z'urugo, yes. Wa mugore, ndabona utari shyashya. Inzozi nyinshi turi bwana zari gushakisha do, nibwira ko nzagura jeri mugurane dore ndiho ndacyati nihiringa ndebe. Niko mubaze akantu koko. Oya, mbaza ko numva ari ibintu by'ubushaka ndetse nigendera. Nk'abantu nyine, usanze nk'umugore n'umugabo barimo baratongana, ni iki wakora? Wabahuza. Bidakunze? Bakubita umugabo. Something way bad for this. Muzize iki se? Rero icyo numva, umugore ni uri mukuru. Ari mukuru ate nyine? Wabicaza. Bamara kwicara? Ukabaryama. Hanyuma bamara kuryama? Ukabikubita. Wamara kubakubita? Ukabunga. Babyanga se? Ukabata ukigendera. Shawore ikigoryi we, ngaho ugenda imbere. Ngaho mukice mwana. Kandi Turabikora cyangwa ntabwo? Gusa icyo mvuga dukora. Ariko se mureke asa, ibyo ni ibiki mushaka gukora? Wanyijije umugabo, wanyijije umugore. Uyu mugabo ntago ubundi uri gatunga cyangwa? Kisa ni gatumwa, ntagomba kukunyiza mbere wampera ubundi uranshaka hirya. Amagambo niwo wagira wa mugore we, ibyo ni ibiki uri kuvuga? Ko ubu ugira ukuntu umuntu aba yihanganye, umuntu amutanzemo urushyi bagira amahane sha. Ariko wa mugabo nawe ntabwo wishyashya, sibyo? Ibintu umugore ari kugusaba bimuhe. Nabimbi. Ubu ngubu koko ntikuze umuntu w'umugabo ngenge koza ibyombo ari ahangaha? Si safari nakubwiye ko naje? Ariko se igihe cyose muri kuvuga ibyo ni ibyombo kuko mada wabivuze neza. You be mumu. Nawe rero nuko ufite amagambo menshi, uri kuza uvuga ibitakureba. Ntabwo ari ibyo. Ni ibiki se? Aho bimubwira. Umva rero wa mugabo we, sibyo? Niba uriya ashaka ko umukorera rompe, sibyo? Genda umurompe. Ibya rompe bijemo gute? Ndagusobanurire neza ikintu ariko umukorera, kandi ntabwo natse kuzo, ndi umuntu w'umugabo. Umva se, si muri umugore n'umugabo? None se musanze nk'umuntu nk'umugore n'umugabo barimo barashwana nyine ngo ibiki n'ibiki ngo byo kugira mu buriri, wabigenza utari wowe? We rero, we ndi kumva umugabo aratambwira byagenda gute? Akuri igicucu, uri ikigoryi. You be mumu. Njye umpagarikije aha ngaha, aribyo ugiye kumbwira? Nta soni wowe? Ibyo ntabwo biturebana n'undi munsi, kandi ntuzabyongera. Soni urifata ukampagaritse njyewe? Tugendere chéri. Njyewe nini gatuza. Tugendere chéri, tugendere. We n'undi munsi. Nazirasohoye muhame hamwe mbayobozi inkoni y'icyuma. Uwitwara neza muri iyo game ni uraza kuba pampe. Inzozi nikaraze, ndi umupeti mahiriza zikine gita. Igihe umuntu urangiye yahera akubwira ntabwo ubyumva, nanjye ni kukubwira ntabwo uri kubyumva, ahubwo urugendo uhagarika abantu, uri kunteza abantu, kandi ibyanjye rero ari ibyanjye n'umugore wanjye. Genda wowe, genda turabyita. Nta kundi nyine, ubwo nyine mungize injajwa, ariko nk'umujyanama ntabwo nagenda n'abasigiye inama kandi ya kigabo. Aha. Mwakira ahubwo mukoresha. What is this? Akira madamu. Twe twarashakanye wowe. Akantu rero kababera impamba mu buriri, mwakira. Kumenya uri indaya. Twarashakanye sha. Ubwo nyine njye mungeje njajwa, nta kundi. Njajwa se gusa mbese wowe. Twarashakanye we. Nizere rero ko inama batugiriye wazifashe ukazishyira mu mutwe wawe, ibyo bakubwiye ukaba ugiye kubyubahiriza. You be mumu. Tugende tujye kubikora. Ibyo byose ndabyumva, ariko ibintu bya rompe n'iki n'iki nibyo ntashaka. Ariko umenya uri ikiremba wowe. Ntabwo ndi ikiremba, ndi muzima, umusore ureshya nkanjye mba Sa niba uri ikiremba. muzima, ushaka umugore wo kumara iki, wo kumaza iki? Untekere, umfurire, umesere, untanyoze. Zirasohoye, muhame hamwe mbayobozi inkoni y'icyuma. Wa mugabo we, dore uko kireshya, wagira ngo uko kireshya ari nabyo, ni nako ubugoryi bwacyo bumeze. Uretse genda uzicuza, uretse nimbona undi mugabo akanyitwarira uzabimenya. Genda, gendane n'ibyawe byose. Urabona ngo aransigara gusa, urabona mbaye iki? Umeze bite se? Umeze neza. Mbese ko numva uri kwitonganya? Wahora n'iki se? Usanze ndi kwitonganya. Nashatse umugabo, ariko mva bitwa nuko ntari kumushaka. Reka reka. Nose nawe tekereza, kuva namushaka nta kintu, n'ubundi ndacyameze nk'umukobwa gusa. Reka reka. Urumva? Mu buriri ntacyakora? Wapi, ari nawe urabyumva, mu byubatse urugo ntabwo ibyo biba bigomba. Byumvise kabisa. None se cyane nanakwikundira kabisa. Ariko nawe umeze neza, nta kibazo. Ewana, njye ngiye kukwereka itandukaniro ry'abagabo, ubere umugabo wa buri kimwe cyose, akazi kose nkagukorera kuko ndabishoboye. Si wumva se, nanjye nibyo nari nkeneye, maze ndabona umeze neza. Ariko ikibazo, umva ufite ituza, ariko nuko uba wanarihishe. Umva, nanjye nari nkeneye umuntu umeze nkawe nyine, ubinkorera fresh. Numva nshaka guhamo akabizo. Nta kibazo rwose, ndakaguha kabisa. Nta kibazo? Nta kibazo. Akabizo. Ugiye gusambana se? Ninjye ubuhanuzi bwabuze, uzaza nk'inkuba ya nkasha, nkahita negukana ikamba. Te nyine. Wabicaza. Bamara kwicara ukabaryamisha. Bamara kuryama. Imvura yaje mwana. Ariko unizere ko utari Kari. Mukice mwana. Kari. Ubwe. Action. Kati. Ubanze kumbwira nyine. Nabikubwiye byose, ntacyo ntakubwiye wakintu.